Ahangaha wicaye n'aka gahungu k'amatwi mabi, niho muri korodori wambwiraga kunda basuka batari kunsubiza. Ndebera aka kabwa k'udukamambiri kabi karimo kanetera umugore sha. Ubu ngafashe nakariza, urambonera gafite umutwe wagira amabyenguru. Ariko she, wamburanye iki kunsuzuguza aka gahungu k'inurimbi? Rekana nirangegera y'umutwe mubi umeze nk'uw'ingurube. Genda baguhe nyoko sha. Ese man, warahindutse bigeze aho ungana no gushaka no gusuhuza umuntu kweri? Ndebera ko kugenda winyonga uri na sérieux wallahi. Vaho nsuhuze man, ujye ureka ibyo ubwo bugoryi bwawe. Sorry dera, nabonaga uri busy. Ariko mpamvu uko igihe bwabaye gute, iyo mugiye mu mageto ntabwo waba muri kureba abantu? Nuko ye ngo ntabwo ari ukundeba, ndi igisimba se? Basi ngwino hano nkubwire. Asuba ako kantu kari ngombwa, ariko nabonaga uri busy cyane. Ariko reka nicare mwumve narebe. Ubundi se wari ugiye he? Hari umuntu nari ngiye kurebamo hano. Ntumbwire ngo wari ugiye kureba kariya kabwa kari hirya. Kahe kabwa se kari? Hari akabwa njya muri akitwa Simeo gacuruza amayinite, niko wari ugiye kureba? Dera nawe usigaye uvuga nabi. Si umuntu abimbwa ate? Ibyo nibyo nyicarira aha ngaha Okay, kwe. sorry, mvuze nabi. Niba ari imbwa ntabwo mbizi, ariko Shamani, uriya muhungu turakundana pe. Inde? Uriya Simeo. Irangegera. Ntabwo nzi ko ushaka, ariko njye ndamukunda. Ariko reka nkubwire, nigute ufata umuhungu umeze nkanjye? Dore nigwa nkukigira nkutereta warananiye. Simo wirirwa azenguruka mu Mani, muhanda. njyewe umutima wanjye ukunda umuntu ushaka, ndamukunze pe. Umutima wawe niba atari uw'ingurube cyangwa ihene. Sorry gake, ndabona yaranamamagaye. Inde iyo ngegera? Reka mwita. Eyo sha, warapfuye, warazahaye neza neza. Allo, allo. Allo? Oui chou, ndaje, ngeze hano muri korodoro. Sawa, ese si umwumvise ijwi rye? Ntabwo urizi? Sha, reka reka, ntabwo mbaye nsaba Arampamagaye. abantu. Ahubwo reka njye kumureba mani. Oya se, oya, rekana nawe. Mubwiye ko ndi hano muri korodoro, uzasohotse agasanga nicaye Nose ahangaha byaba bibi. Nose n'itegeko igihe yagushakiye hari icyo gikora man, mujye Twari mujye dufitanye gahunda. Reka nkubwire, mujye munagerageza munaboreho gato. Sha nyine amamagaye ngeze ahangaha muri korodoro. Nose ubwo urumva namubwira ngo igihe anshakiye ntabwo ari cyo ari bumboneye, kandi twari dufitanye gahunda. Se ubundi kariya kayigira kagwaye kimani? Ndebera ukuntu kagomeye kakagusaza umutwe. Wihise ufata umwanzuro wo kugenda kubera kaguhamagaye se? Sha, uri igitangaza rwose. Cyakoze mana, cyakoze afite n'amahirwe tu. Njye nirirwa nkubwirana warankatiye, ariko ndebera akantu kaguhamagaye kagusajije. Sha, ufite ibibazo. Ahubwo wowe genda ndebe ibyo muri buze gukora mu kanya. Ndamagaze hano, urataha kugenda byakunaniye. Oye, sawa, genda. Agodera, amagambo ugira ubundi yakura he? Cyakora wakoze umunwa bro. Niko ahangaha wicaye n'aka gahungu k'amatwi mabi, niho muri korodori wambwiraga kunda basuka batari kunsubiza. Ndebera aka kabwa k'udukamambiri kabi karimo kanetera umugore sha. Ubu ngafashe nakariza, urambonera gafite umutwe wagira amabyenguru. Ariko she, wamburanye iki kunsuzuguza aka gahungu k'inurimbi? Mbabarira umbwire, kundeba suka buri icyo uvuga ukantunturira gusa. Mva agahungu, reka mba nawe mbanze nkubwire, sibyo? Utandeba gutya, njye ndi mugufi, ndi muremure, unanutse ukagira ngo wandenze amavi, njye nagushwanyuza. Ako she, urabona uba utari kunsuzuguza koko. Nawe urambaza iki wagihetse? Ibihungu byakuze ubwanwa gusa, nta mafaranga ntaki, ngo ngende igihetse haya ngo ndi iki wangegerawe? Umva nkubwire, uyu ukinisha bene wanyu gahambe, njye ntukayundaburiza. Nuko ye hajya ngo ngo niwe chéri wawe. Noneho ndaje nkwereke yuko byose bishoboka man. Gukuza igihagararo gusa ntabwo ari bwo bwenge wawe mbwawe. Ako se chou, nk'ubwo murimo gupfa iki kweri? Kuba usanze nicaranye nawe nicyo kintu kirimo gutuma utukana igitutsi bingana gutyo? Nkawe agahungu urimo uravumvura ukimvumvurira mu matwi ngo genda umukene, ngo urabona igihagararo gusa. Ako urimo urandeba ku isura gusa, naguze imikofi yanjye kuri uhagaze. Ako, naza nkagusanga aho ngaho nkahita nguceka, nkahita nkubindura aho ngaho, ku buryo n'abantu ba hose umudugudu bahita bakwanga. Sibyo? Hari umunsi udahurira hariya hepfo wasinze urimo ureberandura mu muhanda, eh? Ariko urimo uramenyera sha. Ariko ntacyo, reka nkwerengeye, buriya usanze nasenze. Okay, ako chéri, urumva kuba se mwicaranye bivuze ko nta kintu muri gupanga? Ubu uraje mwicarana gutyo se mutaziranye? Ariko ntacyo. Ubwo umbwiye gutyo, wenda unyise chéri, ushobora kuba wenda atari chéri wawe, wenda ari akantu muba muganira nabirenze. Ntacyo chéri, si byo se? Ni karibu kabisa, ni karibu, urisanga mu rugo kabisa. Rekana nirangegera y'umutwe mubi umeze nk'uyu. Genda baguhe nyoko sha.